uba uri hafi y'Iremera, uraba uri hafi y'Ikanombe, uraba uri hafi ya Kicukiro, kuko niyo uyiriho uba ufite view ya Kicukiro. Iyo ni impamvu ya mbere, ariko mu mpamvu nyinshi zihari nuko inubatse neza, ifite na design nziza, ikindi iri mu kibanza cy'ubuso burenga 400. Urumva ko ari impamvu nyinshi zishobora gutuma uza tukakwereka ino nzu nziza. Hari impamvu nyinshi zatuma nkubwira ko iyi nzu yuzuje ibintu byinshi byatuma uyigura, kubera yuko iri hano Kabeza hafi yo ku isoko. Buriya location ni ikintu cya mbere ukwiriye kurebaho ugiye kugura inzu. Hano Kabeza hafi yo ku isoko, uba uri hafi y'Iremera, uraba uri hafi y'Ikanombe, uraba uri hafi ya Kicukiro, kuko niyo uyiriho uba ufite view ya Kicukiro. Iyo ni impamvu ya mbere, ariko mu mpamvu nyinshi zihari nuko inubatse neza, ifite na design nziza, ikindi iri mu kibanza cy'ubuso burenga 400. Urumva ko ari impamvu nyinshi zishobora gutuma uza tukakwereka ino nzu nziza. Iri kuri iyi ifite ibyumba 4, douche toilette 3, ikagiramo igikoni cyiza, ikagira rooftop. Umva uyu munsi iyi episode ntucikwe. Reka rero tugenda tuyibereka. Ndahera kuri iyi parking ishobora kujyamo imodoka enye z'amajipe, ebyiri hariya. Urabona ko ari parking nini ngari rwose yisanzuye, ikagiraho amajaride cyangwa se indabo zigiye ziteye kuzamuka kugera hariya ruguru. Aha hose urabona ko hazengurutswe n'indabyo. Ikindi tuvugaho ni iyi design yayo, ifite design idasanzwe. Ntabwo ari bya bintu ubona ngo ubone ngo abantu ngo birasanzwe. Urabona ko ifite design nziza. Iki gice cyose cya hano winjira ugakinga, ni igice cyagenewe cyangwa se cyo. Iyi ngiyi ni terrasse ya chambre principale. Ndaza kuyibereka neza nitujya kuri chambre principale, ariko umuntu boss mu gihe yicaye hariya, mu gihe ari hariya, nta wundi muntu ushobora kwinjira mu gice cye. Aha hose urahabonye inyuma, hose ni nziza. Reka tujye kuri rooftop naho tubereka ubwiza bwaho. Tugeze kuri terrasse cyangwa rooftop yayo nini ngari, aho ushobora kwakirira ibirori byinshi bitandukanye, anniversaire no kwa hostingira. Ariko iyo uri noneho kuri iyi rooftop nibwo ubona quartier yawe neza. Urabona ko iyi nzu quartier irimo ufite abaturanyi kabisa, ariko si n'abaturanyi gusa, ufite na view nziza. Kagarama yose imbere yawe, Rebera imbere yawe, aha hose urabona Kabeza imbere yawe. N'ahantu hari view nziza cyane. Reka noneho tuninjiremo imbere murebe ubwiza bw'iyi nzu. N'imbere ni nziza cyane. Mbere yo kwinjira imbere mu nzu, iyi nzu ifite ibice byinshi byiza. Reba nawe iyi terrasse y'imbere y'umuryango. Buri gice cyose ngenda nkikubwira, ariko nkanakubwira role cyagufasha cyangwa uko byagenda. No kuvuga ngo aha naho abantu benshi wahatera intebe imbere hano kuri iyi terrasse, bikaba bisa neza. Hariho amabuye meza, n'ahantu hagaragara neza. Aho ntago nshaka gutinda, turahita tugera kuri uru rugi rw'icyuma cyiza, urugi rugari ruva hano rukagenda hafi igikuta cyose n'urugi. Urabona ko biba bitanga design nziza kuri iyi nzu yacu. Miliyoni 170 urazizana tugukorere imitation y'iyi nzu yubatse n'amatafari ahiye. Inzu nini nk'uko uri kugenda ubibona, ifite igice cya salo hano
n'ibindi bindi. Ni salo nini nziza, salo ngari yisanzuye nini ifitemo amadizayini menshi meza. Reka mpagarare hano mbabwire izi design. Reka duhere kuri TV stand isa neza igaragara neza. Iyi TV stand aha hajyamo imitako, aha hajya televiziyo, ariko naho hagiye hariho amadizayini yandi meza. Urabona ko ari TV stand nziza. Nujya hejuru urabona plafo nziza ya gypsum igaragara neza, nyine y'inzu nziza. Ni Kabeza hano ku isoko. Byibuke inzu nk'iyi ngiyi ukeneye gukodesha, ukeneye kuyituramo, abakiriya urababona ari benshi. Ni inzu nziza. Aho turahavuye tugeze hano kuri iki gikuta kiri hano kuri salle à manger, nacyo kiriho amadizayini meza, gisa neza, kigaragara neza. Urabona ko ari urukuta rwiza ruhita ruduha ikaze hano muri salle à manger nini nziza ngari yisanzuye, iri akombine n'igikoni kiri open. Ariko iki gikoni ntabwo umuntu uri muri salle ashobora kuba yakirebamo, nicyo cyiza cyacyo. Urabona ko ari sawa cyane. Aho rero nuhava kuri iyo salle à manger urahita uza muri iki gikoni kinini cyiza. Hari ibikoni nawe ugeramo nyine ukabona ko ni igikoni cyo gutekera famiye, ni igikoni cyo kubikamo ibyombo, ni igikoni cyuje isuku, ni igikoni gisa neza. Hano hariho umwanya wa frigo, amakaro meza, aho kogereza, umwanya wa cuisinieri, utubati tuzengurutse, itara ryiza. Ni igikoni nacyo umuntu ashobora gufatira umwanya munini wo kuvuga akavuga ibyiza byacyo. Urabona ko ari igikoni gisobanutse. Ubwo aho ngaho murahabonye. Hanyuma reka dukomereze hano muri iki gikari. Hano ifite igikari. Sasa rero igikari kinini nacyo cyiza, kirimo ya mashyiga yo hanze yo gutekeramo, aya mashyiga yo guteka ibintu by'isombe. Ari hakaba stoke, hakaba inzu y'umukozi, hakaba toilette yo hanze. Urabona ko nacyo ni igikari kimeze neza. Ntabwo mbatindira, aho turahavuye turahita dukomereza noneho mu byumba bigize iyi nzu. Ibyumba bigize iyi nzu, icyumba cya mbere tureba ni icyumba kiri hano kuri salle à manger, cya cyumba twita icyumba cy'abashyitsi. Ni icyumba cyiza kigaragara neza, icyumba gisa neza. Karibu tukibereke. Urabona ko nkuko nababwiye iyi nzu irimo ibyumba binini. Iki cyumba gishobora kujyamo igitanda cya 2 kuri 2 kandi ukaryama ugatebera neza rwose. Hejuru plafo nziza, idirishya rinini riguha urumuri ruhagije, icyo urakibonye. Hanyuma aha hakaba dushe nini. Iyi dushe irimo amakaro meza, nayo iragaragara neza. Mu by'ukuri kugura inzu biba bisaba kureba ko izi detaye zose ziruzuye. Hano hari toilette nziza, nyine ni toilette nini. Ni ukuvuga ngo ubu bwiherero ni nabwo umuntu uri hariya kuri salo ashobora gukoresha. Aho turahavuye turebe ibindi byumba bitatu biri kuri uru ruhande. Ukinjira hano kuri iyi korodori urahita uhasanga byamba ibyumba aha kuri uru ruhande bibiri, ibyo twita ibyumba by'abana, ariko hari hagati hakabamo n'umwanya usohoka hanze. Duhere kuri iki cyumba, nacyo ni cyiza, ni kinini, ni kigari. Murabona ko ari icyumba cyiza kinini, kigari, cyisanzuye, idirishya ryiza, plafo nziza. Uri kubibona ko ari icyumba kiri very perfect. Aho ngaho rero mpavuye ndahita nza hano mbereka iyi dushe ihurirwaho na kiriya cyumba tumaze kureba hamwe n'iki cyumba. Urabona nawe utereremo ijisho urebe rwose. Ndakubwiye ngo umuntu ukeneye kugura inzu wowe uhamagare. Imari nk'izi ngizi ntakagaruka, ntabwo duhagarara kuzibereka hano kuri Ruhima Riyo Estate. Icyumba cya 3 ni kinini, ni cyiza, kirisanzuye, amakaro meza, idirishya ryiza, hejuru plafo nziza, n'itara ryiza. Wabibonye, urabona ko ari ibintu bisa neza. Tugenda no kureba cya cyumba principal, ari nacyo gisoza iyi episode yacu. Tukinjiyemo rega, ukinjiramo gutya urahita usanga aha ngaha harimo amagariderobe, wabikamo imyenda, gariderobe nayo nziza. Hanyuma ariko aho tukahagira dushe nziza igaragara neza, dushe nyine ya master bedroom. Urabona shower zirimo, toilette irimo, uko bimeze. Urabona ko iyi dushe nyine y'icyumba principal irasa neza kurutaho. Hanyuma hano hakaba icyumba cyo kuryamamo. Nta kindi kintu gikorerwamo hano kuko urwambariro hanze rurahari na toilette iri hanze. Uyu ni umwanya wo kuryamamo urimo design nziza, urimo ibikoresho byiza, umwanya munini wisanzuye kuwubona
rwose ndakubwiye ngo ni sawa cyane. Urabibona ko ari icyumba gisa neza, nta bintu byinshi nakubwira, ariko yaba ari mu bunini yaba ari mu madizayini, iki cyumba kirasa neza vraiment. Kikaba gifiteho n'umuryango usohoka hano, aho noneho uza ugasanga baguteguriye umwanya wawe ushobora kwicaramo, nimba ari ukuganira umushinga wa famiye, nimba ari ukuganira gahunda z'umuryango. Hano hari ahantu hihariye h'icyumba principal, ku buryo ari ahantu hihariye, nta kindi kintu kihakorerwa rwose. Iyi nzu ndayikweretse neza, miliyoni 170 iraba iyawe, urabyumva. Ni ukuvuga ngo rero mpamagara uze nkugeze kuri iyi nzu iri hano Kabeza hafi yo ku isoko, igizwe n'ibyumba 4, toilette 3, ifitemo ibikoresho byinshi byiza. Nimero yacu iri muri screen yawe, duhamagare tuyikugezeho.